Ribu ni kigo kijungu gishinzwe ubugenzacyaha. Ntabwo yakavuze amagambo nkariya yuzuyemo ipfobya, yuzuyemo kwangiza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, yuzuyemo agasuzuguro gakabije. Kuko ndabivuga muri aya magambo, hari aho yageze aravuga ngo barasinda uriya si umuntu. Iyo nteruro byonyine iraremereye. Arongera avuga ngo abantu ngo bajye kumuha interview ngo bameze nk'abashinyagura. Ibegeroma nk'umuntu wese watekereza icyo kintu w'umunyarwanda uzi politiki y'u Rwanda uzi, barasinda kuva yamubona atangira, yagerwaho asuzugurwa kari akageni mu rwego rw'inkoranyambaga z'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se rw'itangazamakuru ry'u Rwanda. Barasinda bashobora no kumufata nk'umunyacyaha, kuko hari ibintu yavugaga ubona ko biganisha ku byaha. Ariko tumufashe tutangiye kumubaza, tubona ko afite ibibazo mu mutwe. Kuwa kabiri tariki ya 28 Nyakanga 2020, urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB n'ubushinjacyaha baganiriye n'abanyamakuru. Icyo gihe RIB yagarutse kuri Barafinda Sekikube Fred ivuga ko abaganga b'indera basanze afite uburwayi bwo mu mutwe bwamubanye kronike, bityo ko ngo abanyamakuru bamukoresha ibiganiro cyangwa interview mu ndimi z'amahanga badafite ubumuntu. Muri iki kiganiro cyari kigamije kurebera hamwe uko ikurikiranacyaha rihagaze, kimwe no kurebera hamwe uko ishusho y'ibyaha ihagaze mu Rwanda, umunyamakuru yifuje ko RIB yagira ikivuga kuri Bwana Barafinda Sekikube Fred wigeze gushaka kwiyamamariza kuyobora u Rwanda mu matora yabaye mu 2017. Umunyamabanga mukuru w'uru rwego rugenza ibyaha mu Rwanda, Colonel Jano Ruhunga, yavuze ko ngo hari ibyaha Barafinda yagombaga gukurikiranwaho, ariko ngo bikaza kwemezwa n'abaganga ko afite uburwayi bwo mu mutwe bwamubanye kronike. Wa 16 Nyakanga 2020 nibwo RIB yagaruye Barafinda iwe mu rugo imukuye mu bitaro bya Karayesi Ndera, aho yari yamujyanye mu buryo butavuzweho rumwe, ivuga ko ngo igiye kumusuzumisha niba nta ndwara zo mu mutwe yaba fit. Yavuyeyo amaze y'amezi 5 arenzeho iminsi 5, ni ukuvuga kuva ku wa 12 Gashyantare 2020 kugeza ku wa 16 Nyakanga 2020. Impamvu kujyana Barafinda Sekikube Fred Indera bitavuzweho rumwe n'uko yajyanywe umuryango we utabimenyeshejwe, abandi bakibaza aho RIB yaba ihuriye no kuba yavuza umuntu. Nyuma gato yuko avuye Indera, Barafinda yagaragaje ko atigeze arwara ndetse ko RIB yahamujyanye ku mpamvu za politiki. Muri iki kiganiro RIB n'ubushinjacyaha bagiranye n'abanyamakuru, Barafinda yagarutsweho RIB isobanura icyatumye ajyanwa Indera. Umunyamabanga mukuru wa RIB Jano Ruhunga yavuze ko ngo ubusanzwe Barafinda yagombaga gukurikiranwaho ibyaha, ariko ngo baza gusanga afite ikibazo cy'ubumuga bwo mu mutwe. Barafinda bashobora no kumufata nk'umunyacyaha, kuko hari ibintu yavugaga ubona ko biganisha ku byaha. Ariko tumufashe tutangiye kumubaza, tubona ko afite ibibazo mu mutwe, ko habura ko atari ibyo avuga, ubona ko hari ikibazo kirimo. Twifashisha ibitaro bishinzwe gusuzuma indwara zo mu mutwe. Agezeyo baramwakira, baramusuzuma, batubwira ko koko afite ikibazo kigendanye n'indwara yo mu mutwe. Amara y'igihe abaganga baza kutubwira ko ari indwara iri kronike, ko ari ukumugabanyiriza gusa ubukana, ariko ari ibintu amaranye igihe kandi bishobora kuzakomeza. Ikintu cyantangaje ni uko abanyamakuru ibyo barabizi, kuko ari abatubajije, hari n'ababajije abaganga barababwiye. Ariko umunyamakuru akumva yishimiye kujya kubaza umuntu azi ko afite ubumuga, agatangaza inkuru uwo muntu yamubwiye, nawe abibona neza, ahubwo ikimushimishije kikaba icyo gice kirimo kigaragaza nyine ko afite ubwo bumuga. Nkaba mbasaba ko mugira ubumuntu, namwe mugashyira mu gaciro. Umuntu niba mwuzi ubona afite ibibazo, ntabwo ibyo bibazo ari byo mukwiriye gucuruza, kuko mushobora no kugera ku rwego namwe mushobora gukurikiranwa n'amategeko. Wajya ni nko kujya ku niba nabyita gushinyagura, niba nabyita ku umuntu, niba muganga yavuze ko arwaye, kuki ushaka kujya kumukoresha muri ubwo burwayi bwe ngo ucuruze? Ndabizi ko muri aha ngaha nta n'umwe wari wajyayo, sinyaga ko hari n'ufite gahunda yo kujyayo, ariko mugire n'inama na bagenzi banyu cyangwa bloggers cyangwa mu byamagane. Ntabwo ari byo, buriya ntabwo ari umuntu.
kureba umuntu arwaye ukamufatirana umwe urwaye ugashaka ko avuga ibintu bituma abantu basoma inkuru yawe. Janoro Hunga yavuze ko ngo hari ibintu byinshi yavugaga mu itangazamakuru ngo ubona ko biganisha ku cyaha, ariko ngo baje kumufata babona afite ikibazo cyo mu mutwe. Yagize ati twifashishije ibitaro bishinzwe gusuzuma indwara zo mu mutwe, agezeho baramwakira baramusuzuma, amara y'igihe baza kutubwira ko afite ikibazo kigendanye n'indwara zo mu mutwe. Colonel Ruhunga yavuze kandi ko abaganga batangaje ko uburwayi bwa barafinda buri koronike cyangwa karande, gusa kugeza ubu yaba ribu cyangwa bamuvuraga ntiberura ngo bavuge nyirizina ubwo burwayi ahubwo ari bwo, dore ko na nyiri kuvuzwa akomeza gushimangira ko nta burwayi yavuzwaga ngo kuko kuva mu bwana bwe uko yari ariko ateye. Colonel Jano Ruhunga ati abaganga batubwiye ko ari ukumugabanyiriza gusa ubukana kuko ari ibintu amaranye igihe kandi bishobora kuzakomeza. Yavuze ko abanyamakuru bakomeje kumubaza ibibazo by'umwihariko abakorera kuri YouTube kandi babizi neza ko afite uburwayi, ari ibintu yagereranyije ngo no kutagira ubumuntu. Ati umuntu niba muganga yavuze ko arwaye kuko ushobora kujya kumukoresha muri ubwo buryo bwe ngo mucuruze, ababikora bose biriya ntabwo ari ubumuntu. Barafinda Sekikubo Fred, perezida w'ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse RUDA, ritaremerwa n'amategeko mu Rwanda, yamenyekanye cyane ubwo yashakaga kwiyamamariza kuba perezida w'u Rwanda mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye muri Kanama 2017. Icyo gihe komisiyo y'igihugu y'amatora yavuze ko yasanze atujuje ibisabwa. Kuri ibi byose RIB yavuze kuri Barafinda, umubavu washatse kumenya icyo ishyaka RUDA abereye umuyobozi ribivugaho, maze umuvugizi waryo Murindwa Olivier abivuga muri aya magambo. Bintu twabyakiriye nabi, nongere mbisubiremo ngo twabyakiriye nabi. Abaruda twese aho turi, yaba bari mu turere twose tw'igihugu cy'u Rwanda uko ari 30 n'umujyi wa Kigali, n'abari mu karere k'Ibiyagabigari, n'abari muri Afurika hose mu bihugu bitandukanye no ku migabane itandukanye y'isi, buri muntu wese yabyakiriye nabi kuko ntibari ikwiriye kandi ibyavuzwe byose twabonye ko birimo urugomo rukabije mu buryo bwo gukomeza kurenganya ishyaka RUDA cyangwa se n'isebanyabuhanga rikomeye n'akarengane kandi n'iterabwoba ryuzuyemo, byose niko twabibonye. Niyo mpamvu ngombwa ngo twabyakiriye nabi cyane ijana ku ijana. None murakora iki kugira ngo icyo dukora? Icya mbere uburyo twabibonyemo ni uko RIBU imaze kugaragara kandi byaragaragaye twebwe mu izina rya RUDA, uko twabibonye kandi uko twabifashe ni uko icyo yitayeho biragaragara ko nkurikije ibintu umuvugizi wa RIBU yavuze kuri mikoro imbere y'itangazamakuru. Ngira ngo ntabwo ari umuvugizi ahubwo ni umuyobozi wa RIBU ku rwego rw'igihugu. Nuko yavuze mu izina ry'umuvugizi, ubwo niyo mpamvu ntiriwe nawe umuvugizi burya w'urwego, nuko ngo bisaba ko aderega umuntu, ariko burya nawe nibyo nibyo wari uvuze nibyo. Icya mbere icyo twabonye ni uko icyo baharanira cyangwa se icyo bakora ubwabo, icyo twabonye ni uko baharanira inyungu z'ishyaka, inyungu za politiki z'ishyaka riri ku butegetsi FPR. Muri ayo magambo impamvu twabibonye muri ubwo buryo, ntabwo umuntu nk'uriya witwa ngo ni umuyobozi w'urwego, umuyobozi wa RIBU cyangwa se uhagarariye mu ijwi ririmo kuvugira RIBU, ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzacyaha, ntabwo yakavuze amagambo nk'ariya yuzuyemo ipfobya, yuzuyemo kwangiza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, yuzuyemo agasuzuguro gakabije. Kuko ndabivuga muri aya magambo, hari aho yageze aravuga ngo Barafinda uriya si umuntu, iyo nteruro byonyine iraremere, arongera aravuga ngo abantu ngo bajye kumuinterview ngo bameze nk'abashinyagura. Ibegeroma nk'umuntu wese watekereza icyo kintu w'umunyarwanda uzi politiki y'u Rwanda uzi Barafinda kuva yamubona atangira, yagerwaho asuzugurwa kari akageni mu rwego mu rwego rw'inkoranyambaga z'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se rw'itangazamakuru ry'u Rwanda, mu ijwi ry'umuyobozi witwa ngo ahagarariye ubugenzacyaha. Ibi ni ibintu twabonye, tubona ko icyo bo bakora, icyo barimo guharanira cyangwa se icyo bari gukorera ni ishyaka riri ku butegetsi ryabashyizeho FPR, ntabwo bari guharanira inyungu z'abanyarwanda bose. Ibyo rero icyo mu bundi buryo twabibonye ni uko ibyo barimo
sinzi icyo babatumye nimba uburyo babikora ariko bakora ariko icyo tubona cyo abayoboye ribo bahawe inshingano badashoboye ahubwo ibigaragara twe tubabona nk'abanyabyaha kuko ntabwo umuntu nk'uri yakwiye guhagarara kuri piki kuri mikoro uvuga amagambo nk'ari yuzuye mu rwangano cyangwa se yuzuyemo ivangure cyangwa se yuzuyemo isebanya buhanga rigeze kuri za rwego ibi bintu twebwe uburyo tubibona twabibonye nk'aya magambo yenda rero Mugesera ashobora kuba avuze muri cyane raka nubwo yari ari kukabaya cyangwa se ntuza wa mugabo minisitiri ntuza Kambanda yavuze ubwo yari ayoboye inama muri Stade Amahoro ibi byose byenda gusa amateka azaza bigaragare ko byasabye niyo mpamvu kubwira ngo twebwe tubafata nk'abantu b'abanyabyaha kuko ibintu bakoze nibuka neza bwa mbere icya mbere babanje kwangiza uburenganzira bwa perezida Barasinda Fred ubwo bamufataga mu buryo butanyuranyije butemewe n'amategeko bitari no mu nshingano zabo icyakoze cyagaragara nimba urwego rushinzwe ubugenzacyaha baba barize ibintu byerekeranye n'ubuvuzi cyangwa se muri bo harimo abadokiteri bakabaye barakoze biriya bintu ariko tuzi ko inshingano zabo ari abanyamategeko ntabwo umunyamategeko akwiye kujya kwivanga mu bibazo biri impuza by'ubuvuzi bagombaga ariko bavuga ko ngo bamufashe bakamubaza bakumva ibintu ngo ari gusubiza biterekeranye ngo bagahitamo kumujyana hariya hanyuma wenda tunagifatikanye kuko ko bavuga ko bamujyanye kwa muganga bakaba hari ibizami bya muganga bavuga ko byagaragaje ko arwaye mu mutwe mwebwe n'iki mushingiraho muvuga ko atari byo ese mwaba mufite ibindi byemezo byo kwa muganga bivuguruza ibyo ngibyo ribu yaba yaratanze urakoze cyane ni byiza ko burya ikibazo gikemurwa n'ikindi Barasinda afatwa yafatwe avanywe mu rugo bamurariye bamufata nka polisi n'abumutekano n'iki bose nta rugoma yari yakoze nta kingo bigaragare ngo ni umusazi yaraje gufatwa mu buryo bw'uko ngo asitabye ubutumire bari bamuhaye cyangwa komvokasi bari bamwandikiye ajyanwa mu bugenzacyaha mu byo yatangaje ndumva namwe mwaraganira nk'abanyamakuru yabatangaje ko kigezwa muri ribu yakoreshejwe statement akabazwa ibibazo bigera kuri 24 byari biri ku mapaje agera ku 8 ibyo byose ngo iyo statement yatangiye kuva mu gitondo saa 2 kugeza saa 11 z'umugoroba izo mpapuro zose arazihinyira zirahari ese iyi gihamya nk'igihanga kigaragaza ko kuko ibyavugaga byabarukuru iyo afata urupapuro rumwe muri za statement bamukoresheje nka ribu mu gihe bari barimo kumukurikirana nyine akazana rumwe akarugaragaza ati namwe murebe banyamakuru uyu muntu koko ibyo tuvuga dufite ishingiro ibintu byo guteranya by'isebanya buhanga ntabwo akwiye guhagarara hariya ngo nuko ari umuyobozi mukuru wa ribu cyangwa se nuko ari umuntu ufite inshingano muri ribu ngo avuge ibyo ashaka ntabwo bikwiriye biriya n'isebanya buhanga akaba yarafashe iyo statement bamukoresheje akayizana yamara kuyizana akayigaragaza abanyamakuru bose koko bikabasha kumvikana ko kuko ibyo bavuga cyangwa se ibyo bakoze byaba bafite icyo bashingiraho bavuga ko ari ukuri icya kabiri Barasinda agezwe imbere nta muntu n'umwe ujya mu bitaro ngo asohokemo nta gipapuro kigaragaza ko avuye kwa muganga yinjijwe mu buryo bw'itekinika bamusohoye mu buryo bw'itekinika nta kintu na kimwe kibigaragaza ibyo byose ni ibikwereka ko ari isebanyamuhanga nawe wayivuje nta muntu ushobora kujya kwivuza mu bitaro ngo aterwe inshinge agire gute amare y'amezi arenga 5 asohoke nta gipapuro na kimwe kigaragaza ko yaba agaragaza ko uwo muntu avuye mu bitaro ibyo byose ni ibintu bigaragara ko ari itekinika cyangwa n'isebanyamuhanga bishobora kuba ryaramaze gukorwa hagati ya ribu n'abo baganga bavuga bindera kuko nta n'umwe ubigaragaza mu nyandiko ngo babishyikirize itangazamakuru bati koko ibintu biragaragara kandi icya kabiri n'impamvu n'abo baganga tubone ko bashobora kuba baratinye gukora ibyo kuko nabo babona ko bakoreshejwe amakosa ahubwo na n'uyu munota bakaba bo bararoshywe n'ubushize nari kubwiye bararoshywe mu mutego wa politiki ariko bakirinda gukomeza kujandikamo ngo baba banasohora inyandiko zigaragaza koko uwo muntu ari umurwayi nuko babonye ko bashutswe bakoreshejwe mu buryo bw'inyungu za politiki n'ishyaka riri ku butegetsi ibyo rero nicyo dushingiraho tukubwira ngo ibyo yavuze cyangwa se biriya byose byavuzwe nawe wumvaga cyangwa se abanyamakuru bose bumvaga n'abanyarwanda bose bumvaga byatangajwe ku maradiyo yose ni isebanyabuhanga ni icyakarengane gakomeza gukomeza ni
Benshi bibona nk'ibyaha kuko ibi ni ibyaha biri kugenda bikurushaho kugaragara. Babanje kubikora mu ibanga bamwangiza, noneho bageze naho ni public bamwangisha rubanda mu ruhame rwose ngo bayama n'abanyamakuru bashyiraho iterabwoba. Ibi bintu banyamakuru bose, okay, sinzi wenda nimba muzakomeza gukora kinyamwuga nk'abanyamakuru, cyangwa se nimba muzafatashishwa ha, cyangwa se kumiriza nkuyobore, cyangwa se genderako aya mategeko, ariko ibi bintu birimo urugomo rukabije. Hanyuma bajya bavuga ko ngo ubushakashatsi bukurwaho n'ubundi bushakashatsi, icyemezo cyafashwe mu bushakashatsi bukagaragaza ko ibintu ari gutya bimeze, kugira ngo ubwo bushakashatsi butemerwa bisaba ko hakorwa ubundi bushakashatsi. Mwebwe murakora iki kugira ngo muvuguruze cyangwa se mugaragaze koko umuntu barafinda se kiko Freddy atafite uburwayi bwo mu mutwe, mu gihe bo bashingira ku kuba ngo baramujyanye kwa muganga, muganga akaba hari ibyo yababwiye, nubwo mwebwe muvuga ko mutabonye izo mpapuro zo kwa muganga. Mwe muri gukora iki kugira ngo mubigaragaze, ndetse nibyo ngibyo muvuga ko ari sebanyabuhanga biveho? Icyo gukora ni kenshi. Ruda ni ishyaka rya politiki rifite impamvu nziza nyinshi 200, barazizi ko zirengera buri munyarwanda wese yaba uri mu gihugu n'imbere yabo muri diaspora cyangwa mu mahanga atandukanye. Icyo gukora ni ugukomeza imishinga yacu, kandi noneho murabizi neza, yabivuze kenshi kandi nanjye nagiye mbabwira kenshi ko Ruda ari ishyaka rifite demokarasi yihuse. Ubwo icyo gukora nta kindi ni ukwihutisha noneho ya demokarasi yihuse inshuro zirenze 100 mu buryo twakoraga, kuko ukuri kugomba kugaragara kandi kwisobanuye. Kuko biratangaje ko umuntu nk'uriya, uyu munota ntabwo dufite kugenda ngo dutegeke abaganga muduhe inyandiko ngo dufite, bo basebya bafite umwanya wo gusebya abantu. Ariko mushobora gufata nk'abaganga bigenga mukabakoresha banyu muri iki gihugu. Hari ikintu kimwe ukwiye kumenya, ntabwo uyu munota intambara y'amagambo dukwiye gukomeza kuyigonganamo, kuko iyi ni politiki iri gukinwa. Nimba ari politiki iri gukinwa rero, igomba kuba politiki, kandi igomba kuzagaragara, ukuri kuzagaragara, kuzishyira ku mugaragaro. Nibyo natangiye nkubwira ngo na cya gihe buriya bakambanda cyangwa se babagosora ibyo bavuga kwito uriya mugabo wundi ibyo bavugaga, bumvaga ko rwose nabo bari perfect rwose kandi ari ukuri, ariko amateka arakiza agaragaza ko ibyo aribyo byose bibeshyaga. N'aba bose rero bari kwibeshya. Icyo nakubwira hagati aho ngaho ni uko umuntu FPR nk'ishyaka riri ku butegetsi kubwira bariya abakozi babo cyangwa se bariya bashyize ku kazi ngo mugende mutangaze mukora uko nguko mukora uko nguko, kugira ngo mubashe gukasa cyangwa se gushyira hasi ishyaka Ruda mu mbwirwaruhame z'abaturage, mwangiye umuyobozi wabo mu mwangiye itangazamakuru mu mwamagane. Ntihagire gishobora kugira icyo byangiza ku ishyaka Ruda, nta n'ihungabana na rito, ahubwo bizarangira biba bagaragaye ko basebye inshuro 1000. Nanakugereranyiriza ibintu byabaye nkakubwira nti uko buriya sinzi nimba ukunda kugenda muri uno muhanda wa Kigali Butare, hari ibiti by'inturusu byateye muri za 70 gutyo y'inganzo amarombo, bimwe byo wenda bagiye babitemesha amamashini, ariko ibindi hari aho bigiye biti. Kuba wafata kiriya giti ugahereza umwana w'imyaka 7 ushaka ukamubwira ngo genda igitene, ibyo bimeze nk'ibyo nabona ko FPR yakoresheje RIB ibabwira ngo mugende muvugize switch mugende mugere gute. Ntibishoboka ko uwo mwana w'imyaka 7 yatema kiriya giti cyo muri 70 cyateye kuri iriya mihanda. Ibyo rero nabi ibyo bakora nk'umuntu ureba kure cyangwa se nk'umuntu umusesenguzi uramutse uhaye ushobora ko umwana ngo nagenda ati n'icyo giti, ashobora ahubwo kwagirira ibibazo biruta ibyo bari kumurinda kujya kumubeshya ngo nate n'icyo giti. Icyo nakubwira cyo kandi nakubwira bizarangira neza aribo ari ibintu bose bigaragaye neza ko ibyo bakoze cyangwa se ibyo bakora bibeshye cyane. Babasabye kenshi ko ibyo bakorera abanyarwanda ari ibintu bitari byiza, yaba abo mu gihugu yabo bari hanze, babasoresha ubutaka, babasoresha amazu, babasoresha umutekano, kandi nta wibwa ngo asubizwe ibyo yibye, babashobora gufurira mu mabwirwa, babafunga hirya no hino, amagereza aruzuye byinshi byatatanye umutwe. Ukababwira mwarananiwe kumanaginga igihugu cyangwa se kuyobora igihugu, mumanike amaboko n'amaguru, mufite amabuno hasi, musaba abanyarwanda imbabazi. Ibyo ntibigeze babishyira mu bikorwa cyangwa se ngo babyumve, ahubwo barumva ko twebwe turimo
kwangira cyangwa kugira gute ariko ukuri kugaragara kandi mu gihe gito ibintu byose bikajya ku murongo sinzi nimba wenda ngusubije ukabasha kunyurwa n'ibyo ngo usubije ngo twebwe tuzakora iki cyo gukora nta kindi ni politiki bayitege kandi irakomeje naho ibyo gutekereza ngo twe turashijya gushaka ibimenyetso ngo duhangane n'inzego za ribu oya icyo guhangana na mike duharanira turakiye ni politiki nziza ibereye abanyarwanda ku mpamvu nziza nyinshi magana abiri mu rwanda ibihumbi bibiri muri afurika niyo makumyabiri ku rwego rw'isi buri muntu wese akava mu bubihe bw'ibihekane abanyarwanda babayemo mu karengane k'ibihekane akinjira mu buryo ibyo politiki dufite naho kandi ukuri iteka ryose turatsinda kuba twumva kuba dukurikira nta muntu n'umwe twarababwiye abaruda mu rwanda mu karere k'ibihekane yari muri afurika no ku migabane yose y'isi bamaze kuba miliyoni cumi n'imwe n'ibihumbi magana atanu mirongo ubu bimaze kuba na mirongo icyenda na zibiri n'umusago uko bucya n'uko bwira ruda irarushaho kwamamara ibyo barimo byose ntibashyiriho agapira hasi ahubwo bo gukomeza kwijandika mu kwiyongerera ibyaha kuko nibyo bakoze birahagije nibakomeze babyongere ntacyo buri muntu wese agaragaza impano ye ko ari umuhatani mu gukora amabi cyangwa se mu isebanyabuhanga nababwira igihe kizabasobanura nibo batabashe kwisobanukirwa mu gihe barimo cyangwa se mu gihe cyabo bumva ko cyari gikwiriye kuri urakoze cyane reka tugushimire namwe murakoze cyane munyamakuru.